Noneho ujya ugeze iwanjye urisha ifi, inyama, urumva? Oh, shamba nari maze presque 6 mois gutyo, niyo mpamvu. Ukagenda, sinzi, sinakubeshya. Noneho n'ikimenyimenyi, iyo ugiye kunywa byeri uyinywesha firigo. Yesu. Eee, wa mutipe se? Eee, asigaye akora za Kigali, mbona aza akagenda, sinzi, sinakubeshya. Eee, cyane da. Ngiye ngo uzaza ngo tujye kureba ngo za deal, karangira itaje. Wowe uzaze tujye kureba na wa mutipe, turebe ko wenda yadufitiye akariya kazi. Eee, waraharariye ndi kabisa. Bro, turaza kuvugana, ndaje gato nari. Ndakomeye tu, amakuru y'imiki? Cyangwa icyo mbagiriwe man, reka man, Kigali turifunga man, Kigali turifunga. Naracitswe ndaga. Sohoka nza mubwire ko wabyaye. Ni njyewe man, cyangwa wamenya cyangwa tutarabende man tu natuno dukwiye man. Noneho isi ni Bluetooth man, Bluetooth mwe mushyiraho tu. Nyohereza indirimbo none. Kwica wagira bari rwose man. Oya, Wagira ku ndirimbo erega se. Oya, umva se nkubwire, kereka ibintu by'abanyacyaro man, Bluetooth urumva ntabwo ari bimwe byanjye byanyu muzi mu bufone butoya ngo kohereza, reka reka. Hafite nini. Iyi nini nta kibazo. Smart. Bluetooth mubwira ni imwe zimwe z'ikoranabuhanga man, 4G, si tumwe umuntu ashyira mu matwi nyine agakonekita n'agatelefone man. Tugura muri aya ngaya ndetse ama Bluetooth tuba tunabyibereye ese man, nsanze iri kuri telefone so man, ubu koko ntabwo uri umuntu w'umugabo man. Shunga umukozi asize agafone hariya hirya, ugafata ukivamo avuye muri ibyo Ariko niba ndangije akazi ko mu rugo, nyuma basize mu rugo ntakwezi akangura amayinite sinyavugishe ko. Noneho ako kazi ko mu rugo noneho dusigaye no kubura amana. Man, akazi mu rugo koko ugasanga Baba data we, sharaga umva mbwira wa mugabo, reka gukomeza kuba ngo Ubundi ntabwo akagataha. Batetse banjije umwana, ubu nawe wasanga saa sita turi nijoro, wasanga ibyo saa sita na saa kumi ukongera umaze guhita ndarya. Ubona indi kurusha ubunini. Barahanabye kubona. Yego, ukuri. Mba mubwire man, njye man, njye nakwanga nakurangiye akazi man, ukava man nawe. Sinkuzi ko wirirwa mu mujyi uvuga ubugamba, uhamagara nabo budafitanye gahunda. Reba. Mu mutsi koko. Oya, karasi akazi karasi nagakora, naguma mu rugo ngakomeza ngateka, n'ubundi nabaye nk'umukozi wa Sibyo mubwira. Mubwira ukuri rwose. Ariko se man, ubu nijoro iyo amazi aje, ko nzi ko niyo karitsiye man amazi akunze kubura, ubu iyo amazi aje barakubyutsa saa munani ngo ugiye kuvoma man. Bwite ndi umwana mu rugo, aho kugira ngo umumotsi ngiye ku muhanda kuriya. Umva man, njye mfite akazi man, turi na n'ubu ngubu ushobora kumva bampamagaye kugira. Nkubwije ukuri sinagakora. Ariko se man, reka nkubwire man, ubundi ngize imizigo mba ndiho man, imizigo. Kuranye n'imizigo uri mu karani. Ase cyangwa ndiho man, urabona nakwikara imizigo, ndakubwira man, ariko se man Mbona uruhara se. Umva nkubwire man, ngibi man, indyo nziza man, buriya iyo umuntu arya neza akura vuba man, ako reba wowe waragiye urakanguza. Ikikwereka nyine ko ndya ntabwo. Ese reka nkubaze, fana iki na direke man? Warambuze? Oh, okay, sha maze iminsi ndi France, niyo mpamvu. Oh, yeah. Umva, nari maze presque 6 mois gutyo, niyo mpamvu. Niyo mpamvu nakubuze. Ya, naje nka vendredi gutyo. Umva, ndavuga ngo narakubuze, ndagushakisha no. Ya sha, ndabyumva. Ubu nanjye mva me manque trop, niyo mpamvu naje. Sha, umva nyine, ntacyo ubuje tuba tuvugana kuri Instagram, kuri WhatsApp, ibintu nk'ibyo. Sha, akumva mano uzi nsigaye bimeze, sha ndakubona siporo ziba zikwishe. Yego. Sha nyine mba ngomba kuzikora kuko urabona narabyibushye, nshaka kujya kuri Sha kare. Njyewe se umva, muri France ibintu byarakaze kubera corona. Umva nyine ubu navuyeyo turi muri lockdown, niyo mpamvu ibintu by'amasiporo ntabwo ari Sha njye nyine mba ngira ngo nzikore kugira ngo ndebe ko nagabanya, urabona maze kubyibuha cyane ndakabije. C'est super dur, ni ukuri. Sha, ni mayonnaise nyinshi nyine. Ahantu harimo uruziramire, harimo uruziramire. Uzi ibi ni ibiryo gusa, uyu munini mwiza mwana. Bamubwire, oya ndafungura, bamubwire ibyo kubwira ni iki? Niba atari uruziramire, incamake njya kurahira, njya kwa muganga bamuha imiti ya tugasukamo amazi. Wagira ngo urarya Erega umukecuru aba yagabuye amazi. Ndabizi neza muri ibintu by'akayiko byo kutubwira. Oya, njyewe sibyo. Wasanga na nyagatsi usoma. Ngomba kurya. Abaro amana reka tuze no kuri aya mazi nyine, jya wakurangira akazi mani. Akazi kawe ndakazi. Kazi kaze kawe ko kuba umumotsi, umumotsi uyu uzanabaze ibyo ntabwo byavamo, ahubwo reka mubwire, sibyo? Umukecuru, urumva, hari ahantu yanyigitiye mu bikampani birenze muri leta, urumva, ahubwo nazamubwira agashakamo imyanya ibiri. Ugize uti umukecuru. Ubundi tukaryoha, ukareka ibyo byo kuba umumotsi mani. Uretse Biriya ntabwo byatugeza umva defo amani. ya mbere, ukivuga umukecuru ndakunenze, ukivuga kampani ndakugaye, ariko noneho kamukomeze mani. Jewe va ku kazi kaguhemba ku kwezi, jewe ku kazi kaguhemba mani buri munsi mani kwiko ifubuka itanu Wowe mani. nta makuru ufite mani. Amakuru yayo yandi. Nawe reba kuba umumotsi ku muhanda. Umva mani, mbya. Abantu bagufata nk'ingegera mani. Umva mubwire Ariko mani. akazi barambaye karuvati imeze. Umva nkoreshe mani, umva mubwire, ntacyo n'ubundi ndabizi mama wawe wajya ngo ibintu araguhaye. Jewe ubundi ibintu by'ikampani, ariko mubwire, jewe ndinjiza mani ku munsi mani, kugira ngo byinje mani, kugira ngo Ayo nzayo. Meri wawe yagiye gukora neza ngo nta kintu uzakora meri wawe atari ahubwo ajya kamere. Niwumva uri Selemani, ibitekerezo byanjye nyine ushaka kubiforoyinga nyine, urumva mani, uzaza mani, nzakwakira isaha n'isaha, urumva mani. Ngenda nigendeye mani, nta n'ubwo yanagusezera. Ariko ntukature, umva. Oya mani, ariko mani. Mani, wapi mani? Aya Iyo mani. ujya kuba umumotsi wakamotsi. Aya mani, reka. Nyine ubwo noneho ugenda uba umumotsi wakamotsi. Zapfa gute? Uteye neza ahubwo ndaje. Ndakurusha se, ndakurusha. Next time. France wagira ngo sinzi ikintu kibaye wowe. France se, Muzungu. urabona byose ni ibyo biri aho nyine nawe. Maze wabaye umuzungu. Yego. Njye nari nanakuyobewe. Kuko se sha gusa sha nari mbakumbuye vraiment. Imana iduhuje. Sha kameme ngomba gushaka, ya kameme ngomba gushaka ko nyine nkaza kurara. Amakuru se wa mushuti wawe? Uhe? Wa wundi witwaga Nana. Eh, nanaho sha nanara. Wibagiwe. Sha ameze neza ndakeka. Sha nyine kuva nava muri France ntabwo ndabona nyine time yo Sha nzaza. Naraje njya mu ma lockdown, urabizi nyine. Ya, nyine biragoye. Sha wumva nta kundi, ariko gusa nyine. Sha gusa usigaye ukeye pe. Sha nawe urakeye ariko. Sha mbanza hari ukwitayeho neza muri ino minsi, ahubwo mpa amakuru neza, mpa amakuru, ubundi nzagusura tubivuge igihe ncamake basi mmenye. Sha nta bintu biba biri. Yakora presse quand même. Zigenze neza nyine, nawe urakeye. Uwo ninde? Ka mayonnaise. Uwo ninde se nyine kwitayeho muri ino minsi? Mpa amakuru. Mwumva se ntumuzi? Ni amakuru ufite, tuzabwana kuri WhatsApp, nzabikora. Ah, ya ma bref basi uri konyicisha amatsiko quand même. Ko simbyumva, urareba ukuntu nsigaye meze. Umva, warakeye no kumva ariko wambaye neza. Kayi neza se binose nuko nari ukuntu usa neza wowe. Sha ntabwo nkurusha, gusa nyine nari. No. Oya, nawe ma préférée ukuntu umeze bigize. Eh? Kora ibyo unyandikire kuri IG, ndaba ndi ko kanya ndavuga ko ndi ndaje ngiye gukoresha simukadi, urabyumva. Ariko Ibintu ushake byahagarara. Nana nyaga, ushake Nana, ndamushaka. Nana se ahubwo nakakubajije igihe maze presque 6 mois. Je te dis 6 mois nahari. Sha, nta kibazo nyine. Umva France, nawe urabizi, iyo umuntu aragenda akaba bize, umva no kwandika ama WhatsApp. Ikibazo Everything. wibagiwe Ikinyarwanda none. Uzi ukuntu ubu ngubu navuze numva nacimye. Umva sha, warakibagiwe, warakibagiwe. Ah, no. Wagiye tuvuga Icyongereza biri aho, none nacyo cyaragiye, ni Igifaransa cyatugiyemo. Uzi ukuntu Hanze uteye. ni heza cyane. Ah, sha, ntabwo begzagera nyine. Waje ukajya kumusura, ko n'ubundi nari nta kintu. Kugusura se? Gutekera Oh, no. nk'agasipesiyali, ukabanza ukarya, ubundi tugakomeza. Waba unkoreye surprise ubu ngubu, kuko no nari ngiye hano hepfo, hari ukuntu nanjye kubanza gukoresha, urabibona. Maybe mvuye, oya, reka mvuyeyo wambwiye ko ufite gahunda, reka nzazisha. Nta kibazo. Haba yashize n'igihe cyane pe. Umva, tugomba gusangira. Umva, Birakwiye. bigomba kuba pe. Imana ishimwe kuba duhuza. Uracyakoresha ya nimero se ubundi? Sha, ndayikoresha. Yego, wayimpaye se ubundi? Njye mvuye gukoresha amashyaka, urabizi, ni bimwe. Yego, reka nyigure, nta kibazo. Wow, merci. Nta kigo, turi kumwe. Sha, so wenyine. Bye. Umva rero man, reka nkubwire, biriya bintu ko nabikubwira sinigeze ko udahari gusa. Usigaye warabaye umukire, reba njyewe do umusatsi yariyogoshe no kubona dress z'icyangwe desi ari de ibiceri kimwe 100 200 bisigaye biri intambara kuri njye, ni intambara. Umva Montana, reka nkubwire, kuba ntarabikubwiye si ukuba ko nigeze ahantu hano. Oya. Ariko mufata nk'idage man, mba mbona ubundi wowe udasobanukiwe. Man, umva, ibintu uba utangiye kuzana Brian ubwe yaraje. Umva, nari ndi mu rugo, nta kintu mfite, nta kazi mfite ko gukora. Umva, urabizi Brian, nawe murabizi, turi inshuti, ariko wowe aho waboneye amafaranga waragiye urabura, ntiwanavugisha umuntu na rimwe basi ngo umuvugishe. Sawa se, ko mwavuze ngo akazi kanyu muzagakoreshwa n'ababyeyi, ndaza kuvuga ngo mujyane mu gakino man, uve ku bintu, nkabona utangiye kuzana ibintu byinshi cyane. Mbese ntabwo mu rugo nakora, iyo abyutse agasanga muri ni njye banza kureba. None usigaye uri n'umukozi mu rugo iwanyu? Byoreye uri uwazi ibyo gusa. Ntabwo uzi ko nawe Wowe waragiye urateta iwanyu, baragenda kumva ndabyuka nkakubura, nkoza ibyombo ubwo. Dore ahubwo Brian we nabonye kidacyanganye mu cyangwa ngo arimo. Afite ikintu kimeze nk'uratorera ahantu. Ariko ashaka Baza. wowe ndabona wagira ngo bajya bakuziritse, bajya bakuziritse. Noneho ndebera, uracyambara amasekuru data we. Ariko wenda wowe biroroshye, buriya inama wigiriye ni ukunsanga hano mu irigara wangu. Ubundi dore n'aha ngaha nicaye gutya, ushobora kubona umuzigo utambutse amara no njye akazi, niba uri gahunda, niba ufite gahunda. Umuzigo utambutse, umuzigo se imwe njya mbona bafatira kuri bya bikamyo ngo nimba byita bya rukururana, ibyo njya nkunda kumva ngo bazanye umuzigo uvuye Dubai. Mbese uzi ko umuzigo wose ari kuri rukurura? Umva nkubwire. Uranseka bikambabaza, kuko ayo menyo yawe ameze nk'ayakiko ngo ntabwo mba nshaka kuyareba. Arega buriya dore impamvu tuyerekana abamana, ubona se tuba twarayakuyemo ababyeyi, twe twashyizemo zawe. Ariko rero nkawe wariye ibishyimbo, ntiwigeze no kwiborosa, uranga. Umva se, nakiborosa, mbyuka njya koza ibyombo nanakubura, wagira ngo nkawe undi umukobwa wawe. Aya senga urenganyije nanone, ariko babivuze ukuri, burya ngo umuntu avukira kuvukira habi nta muntu ubihitamo, ariko kuba heza nta muntu ubihitamo. Niba ushaka kuba ahantu heza rero, va ku giti dore umuntu. Va ku giti dore umuntu. Dore umuntu. Wowe. Njyewe. Wowe. Njyewe baza ubagira. Banza unyuriremo, akazi ukora ni akasima, ubwo natanambwa. Mama, kamubwira njye kuba nakubwira ngo akazi nkora nsanze aha ngaha, nicaye aha ngaha ntegereje umwana aha ngaha, urumva ntabwo cyavamo akazi. Ahubwo njye kamwereka ku cyumweru, niba ubishaka, ku cyumweru ku isaha y'i saa 1. Urengejeho n'umunota n'umwe n'igice n'amasegonda n'amatsinzi, wasanga nta kintu, kuko njyewe akazi nkora kanyikiza buri munota, buri munota. Ubu niba ikimara kuza, urabona iri kote nambaye ni komande marakoresha. Yewe, iri kote ubona riba ryaramenze. Noneho ujya ugeze iwanjye, urisha ifi inyama, urumva? Ifi inyama? Iyi fi irisha inyama. Kandi byose ari inyama. None se ubwo urumva ifi n'inyama bihwanye? Noneho n'ikimenyimenyi, iyo ugiye kunywa byeri uyinywesha firigo. Yesu we, nimbe namwe abakire mwarakize. Njye niba ubishaka kuza nawe ukaba wanywa byeri winywesha firigo, wazaza ku cyumweru ku isaha y'i 1:00, hatarenzeho n'umunota n'umwe n'amasegonda n'amatereza, ukaba wahageze. Uzakumanga, uzakanda sona sona, suka ndavuga sona zijyayo nanjye. Hari akantu k'umweru kari ku gipangu, uzaza ukandeho, nta bintu byinshi bazagusaba, uze ariko uvuge ko uziranye nanjye. None se ako kantu, man, bakandaho cyane cyangwa ukoze? Soni ukandaho, ukanda utarwaraho, zafata nk'uri guhanagura ibyombo, wabwiye koza ibyombo. Mbwira, njyewe ushobora gusanga ukabonye bisaho cyane akumbaza. Mva nkubwire. Bisaho kugikubita. Nkubwire kugira ute? Ukandaho, ukandaho, ntuzoze ibyombo guhanagure, nazakubonera na serviette, wazana zo serviette cyangwa serviette uje koza ibyombo. Umva, ntabwo byazo. Wanjye mfite abakozi, urumva? Abakozi urabafite. Sawa, mva nkubwire rero, gahunda ni ntugasaza. None.